Mukobwa wanjye rero, maze iminsi mbona utitwara neza, utaha bwije, nkabura uko nakuganiriza. Ni kuri mwana wawe, uhindura izo ngeso, ntabwo ari nziza. Ntabaye iki se? Hari ikintu nakoze? Utaha bwije, turyama utaragera aha. Ubu saa 6 natashye, uri kumva ari ibintu bikaze. Gahibaze rero, saa 6 za nijoro ku muntu w'umukobwa, ubu si? Ese hari ibirenze? Dore natashye ndi muzima, nta kintu nabaye. Nabibwirwa n'iki ko buri gihe uzataha uri muzima? Ubwo natashye uyu munsi ndi muzima, n'ubuzakurikira nuko nzataha ndi muzima. Oya mwana wanjye, kuba ndi kukugira inama nawe uko mwana, ndagukunda, uri umwana wanjye, ugomba kujya uritonda ugataha kare. Dore uri umwari, uri umwana w'umukobwa utegereje gushinga urwe. Gusa ubu ninde musore wagukunda abona utaryohewe? Yanagira ngo uba uri mu kabari wenda uri kunywa. Ese kunywa ni ikibazo? Uranywa none? Yewe none. Ibyo ndabivuze? Hari ibyo mvuze? Ni ukuri mwana wawe, ndi kukugira inama nka mama wawe, ntunyumve nabi, bimaze kundambira, ndakwinginze. Ihangane. Ugabanye. Ihangane. None se nizere ko unyumvishe basi? Ese uri kubona amatwi yanjye apfutse? Wenda nizere ko urabihindura. Ntabwo amatwi yanjye apfutse, ndi kumva. Urahindura se wenda ujya utaha kare? Ndi kumva, ariko da wenda nzagerageza nko mu ma saa 5 nzajya ndaba nageze hano. Saa 5? Si uba uri gukora iki iryo joro? Aho se ubu nta buri kintu nkora koko? Mwese ko nta kazi mba nagutumyemo, ibintu byose mba nabyikoreye, nta kintu wankorera hano mu rugo. Ubu koko uba ubona uzafatwe koko? Uri kunyumvira ibintu ari kumbwira ngo ni akazi wanyu? Ntabwo nyine iyi telefone, uzi telefone z'ahantu nayikuye? Wayikuye he rero? Hambwira. Narayiguriye. Ukora iki ku buryo wakugurira telefone imeze gutya? Ibyo nkora byo ntabwo bikureba, ariko menya ko nayiguriye. Sha, byari fresh tu, twatashye nijoro. Uzi vibe zari zirimo n'utandabuye akazi, undi wowe warahise utaha, ubwo sinzi. Usanga kuko wari ufite umutana mu byo ugiye guhura na chéri. Akazi wari kugatuma ucika biriya bintu tu, warakosa. Mwese mwazashaka umutantine basi. Uzi isho twariye? Umva, wapfuye haryoshye. Umva, cyari kirenze cyane. Cyane rwose. Cyari kimeze neza kiriya kirori. Hari harimo, umva, hari harimo icyo bita iki? Hari harimo icyo bita. Umva, mwari muryoshye pe. Umva, hari harimo icyo kunywa, noneho Ariko nanjye naguze natashye umva, kare. Hari harimo n'abatipe beza none. Bayatahana umwe gusa se? Nta n'uwo natahanye. Wakirinjije. Ni nacyo kintu cyambabaje. None simeri, reka nze wubwire, sibyo? Sinagusaba telefone, sinagusaba bodaboda zo kwambara cyangwa se utundi tuntu cyangwa se imyenda. None uri kumbuza gutaha izo saha, ibyo bintu uzajya urabiba nimba mba ndi mu kazi? Ese mwana, ako kazi ni kazi kagusaba gutaha nijoro? Wagiye urambabarira koko. Mbese Ni akazi nk'akandi. Nawakambwira wenda mwamenya n'akari ko. Ntabwo biri ngombwa. Ku buryo wataha izo saha ngo uri mu kazi? None se ubwo kugira ngo bigende kure? Mbese mwana, ntako mba nagize ngo mugurire ibikenewe mu bushobozi dufite, mba nakwitayeho, ariko uzambabarire ntuzajye mu ngeso mbi pe. Ntazo. Waba Nanjye umbabaje. Sha, nakora ibindi byose, ariko ibyo byo ntabwo nabikora. Nese ako kazi njye ndi kumva rwose ko nari kubimenya. Nzakakubwira yewe. Ku buryo wataha saa 6 za nijoro? Nzakakubwira. Nizere ko atari ibintu bibi. Ntabwo ari bibi. Ndetse umukobwa we, ako kazi nimba atari kabi wambabare kakambwira. Ah, ntabwo ari bibi, nzakakubwira yewe. Ahubwo Ese muri iyi minsi ugiye? muri iyi minsi ndagushaka ngutemo n'akantu. Ntabwo ari bibi. Byagenze tugenda mu gatanu. Icyo kintu cyambabaje kuba nta n'umwe natahanye rero. Mbese Icyo kintu cyambabaje. Ahubwo wowe. Ariko mumaranye igihe koko, ese ko mutari kubana n'igihe cyose mumara? Harya ari sura k'ibirira. Harimo nk'umwaka. Umwaka umwe gusa? Kuko nyine abantu bakundanye umwaka ugomba kuba baba barambye. Ntabwo mumaranye igihe kinini bihagije. Nta none akarushya urukundo rw'iyi minsi, ukwezi, amezi urabahari, bakwirirwa umwaka. Bari hatari neza. Nta bibazo, abantu bakundanye umwaka Umwaka wose. wose nta kintu natubwiye habe n'ikintu na kimwe. Yego, nta mpamvu yo kwigura bibunze, ariko urabyasasa niba ukundana n'umuntu mubyimenyere. Ariko umwaka wanyu wose ni mwinshi. Iyo hajemo abantu bo ku ruhande nyine bakuryana agapapu, niyo mpamvu nta mpamvu yo kwigura bibunza, ukagenda ukabimenya. None se kumubwira? Nta ruswa mucaranye ku jisho, gahunda urayifite cyane cyane rwose. Ukunda gutwara umugabo wawe no? Kabura minsi nsigaye mbatinya, nta mworoshye. Tuzashaka abacu, ntabwo. Aha hose ibaza kiriya kirori twari turimo, harimo abatipe n'abatipe. Cyaze. Impamvu ni uko nari mfite boyfriend wanjye. Ahubwo narabivuye. Kiriya kirori kimeze harimo kuriya. abatipe. None se koko nta n'umwe wazanyemo indangazi ndi njye impamvu? Mbese anjye mu mpamvu neza tuboneze. None se Utebemeze. njyewe reka nkubwire. Bari abasore, abajene b'ababogari. Reka nkubwire. B'abantu utekereza none ubona Ubona wakurutira mu musheri wawe nta njyewe nawe n'uwari ukumvugisha nkeka ko nta byadanje, ko ntabwo Bari hatari none. Ego mani. Mbese Natera ari ahantu mumbwire se. Turaganira. Mvuye Ariko nizere ko hari n'akantu mufite muri kuganirira. Ubukene bumeze nabi. Yego, reka nze mva, reka nzane intebe mbateretse kuri rimwe, ihute nyine ihute. Twakubuza ahubwo. Mva ko marira. We mwatuza n'ababwira inkuru n'iminsi ifite umuhungu turi gukunda amezo. Kumva wabonye watangiye kuba n'inzobe. Amezo. Ntabwo. Ntabwo dushinzwe, so tubwiye nyine. Tubwire izina Umwana. Wakwepe. Yego, tuza biracyaza, uwo mutipe amezo kumana umubonye wahita upfa, wahita upfa. Ibyawe ndabizi, wasanga nta n'ibirenze. Ngaho reba uburyo yajemo no kudusuhuza, atuzaniye sitori Ushaka z'abahungu. ngo ngusuhuze iki? Aha ntacyo wabonye umuhungu. Mva ubwire, uri kumva noneho ameze. Noneho itangaje wasanga nta n'ibirenze. Mama Sabe. Noneho uri nabwo buriya. Oya, muri kubona ndi Wasanga kubakinisha. atazi no kwambara urukweto ruzima cyangwa ipantaro. Muri kubona ndi kubakinisha se? Icyo tubwire Ndakubwiye ngo mubahe nyine, numvire ko ari uwo mu cyaro, numvire ko ari uwo mu cyaro. Tubwire, wasanga tunamuzi. Ariko siko tukumva mushaka izina rye cyane, ntabwo ari Tubwire izina n'aho atuye, tujye tumwubaha, tumenye ko ari na bofu, ndetse tujye tumwubaha. Yego cyane ahubwo. Ko ndi kumva yamushenge. Cyane cyane. Ubwo mutangirana n'amatsiko yo kumubona, mutangirana n'amatsiko yo kumubona. Uzamubona. Basi, nose nta foto ye ufite ngo uyitwereke? Tuzamubona, njye ndi kukubwira ngo ibyo ntabwo ari ngombwa kumubona, uzamubona igihe yari kumva iturize. Ese ko twese cyane, ewe muzaba uretse nzabitekereza mbabwira. Ibese gashuha. Kumva yashushe akabwira ngo Yamushege. Cyane ariko. Ntabwo agiye no kudutumira, ndi kumva arava aha yanadutumiye ko ubukwe buri hafi. Ahubwo muvuga ngo muzanakenyera mubi imbere kandi. Ariko ntabwo ibyo nyererano bose mumara igihe kingana iki? Ko muri sha muri kumbaza ibibazo byinshi birenze ubwenge bwanjye nyine mbese nibura ugupanga ubukwe. Mbabwire, mushaka kumenya ibintu kuva kuri zeru. Kugeza ku cya nyuma. Niba Kubera udashaka ko tubimenya, kibabiduhishe numbifuza. Kuki waje kubitubwira uzi ko utarabitubwira byose? Muzabimenya, muzabimenya. Dutegereze ngaho tuzabimenya nyine, nta icyo, ariko wanabiretse biduteye amatsiko. Kuko ni umutiko wahariwe. Yashegeye. Yashegeye gutya. Ari kuryama, ari kuryama agasinzira, ubu ari kuryama agasinzira cyane rero umutiko cyane, ntabwo byabura ko batara akadege. Usanzwe umutiko ahari nda ntabwo asanzwe nta no. Mfasha, ndi kubona amasaha agiye, ngerekana ikindi njye kureba n'utuntu njya kwikorera. Undi si natwe tugiye, ntabwo wadusigaho n'utwenye ntituragiye ariko. None uri babaye nyine. Ubwo natwereke uwo mutipe nyine atamutwereke bazakundana nabigeze twigende. Azaza kumutwereka, tuzahurira aho ujya kumutwereka tu. Uzamubona sha, igihe nikigera niho uzamubona. Ntayo. Y'amatsiko cyane. Kandi muzagaruke. Oh. Umeze bite? Sawa. Umeze kure? Sawa, sawa. Amakuru? Umeze neza kabisa. Wari warabuze. Ndaba ari cyane. Warambuze se? Umaze iminsi warabuze. Wagira ngo sinzi aho wari waragiye. Ah, muri iyi minsi hari utuntu nari ndimo, hari utuntu nari gutunganya. Ubwo wasanga ariyo mpamvu wabuze, ariko ntabwo waranshatse urambura. Narazaga ngasanga ntabwo uhari. Uje hano? Wamanje ugakumpamagara. Munsi iwawe nari mpazi, kumva byari ngombwa ko mbanza kuguhamagara kandi aho ndi kujya amazi. Ese wabaguje mu ruhe rwego? Nasinyarari turi. Ese kuba turi inshuti bivuze ko wazi iwanjye utamanje wanamenya? Ibyo ntabwo birenze mani. Uza kureba zari ibirenze. Iyo ugiye kureba umuntu umanza wamuvugisha. Ubu ngubu uje utampamagaye unahagaze n'intumwa, ariko ubu si iyo uza ugasanga ntahari. Nari busubireyo nk'uko byari bisanzwe. Mbese ni ukuvuga ngo ubwo usanzwe uza hano nabi? Kandi ndi kukubwira ko naje nkakubura. Si kuba utamanje kumenyesha, ubwo nk'ubu ngubu usanzwe wenda narasize umuzamu akubwira ngo uzinjira mu muzamu yo, ubwo ntiwaye atarakuyeho waraje. Ntabwo kunyara. Uzajya umanza uhamagara umuntu, umanza umubaza ibyo ari byo, ubwo ni ibintu ahandi si barimo. N'abantu bake. Kubibona. Genda uraba ni bogari. Hafi hagowe n'abangahuye nta kandi ntabwo cyamutoka. Gusa kuko ndi kugutuka. Abantu byo ntabwo bitajya, uzi ko isabune isigaye ihenda. Ese kugukoraho nta ruhu ngukuyemo. Uzi ko umuhondo Uzahizane inyifuri. Niba uhangayikishijwe no kuyifura, uzahizane inyifuri. Ntiwongere kuntuba, kwicara neza ngo Uyu muhungura. Ntiwongere kuntuba, ahubwo si usanzwe nari ngiye bimeze bite? Bimeze bite? None si aha nahe? Aha ntabwo se weho aha nahe? Ahubwo biramutipe nababwira. Uyu se? Si bogari. Sure. Wonde? Sheri. Sheri wande? Kumva sheri wanjye. Sheri. Sheri cyane kuko biraza. Nyasheri. Kuko njye urantunguye kuba musanze aha musanganye, ubu se ko nta kintu uri kuvuga. Oya, ese none njyewe nzi ibintu yababwiye, njyewe ko nyine ngiye kubona nkabona gutuyeho. Kera tubanye igihe kirekire, nuko ahubwo ukaduhuza mu isi y'abana. Se wowe najyaga guhamagara none. Ntunyitabe ukabona niba wanyitaba nkabona urahuze cyane, nawe utizi abandi uharanye nabo. Ariko njye nabaga ndi mu kazi, buriya wampamagaraga ndi mu kazi. Mu kazi? None uyu niko kazi kawe? Kandi uyu nguyu njyewe ntazi n'uko nagezweho, njye kubona nkabona arizanye, wallahi. Ubwo ubufatanye bwapfuye, twapanga izindi. Ntareba ngo genda unyibagirwe, ntuzongera kumpamagara. Kubera iki? None si umwibagirwe kubera iki? Ihangane, none se uyu nguyu ntabwo muzi, aje Ntabwo uzi, nta nsaza mwicaranye Nyine ngiye kubona mbona aje ari kunyituraho. Mubana, genda bahariye mugenda. Baby, ihangane, wallahi ntabwo Bishoboka. Ibi bintu ntabwo bibo. Wewe uri kubona ibintu nkore, uri kubona ibintu nkore, wamukinga mu maso.